nyakasa, ni nyakasa. Uruwe rusumba byos, ruhindu kibihe byos. Izina ryawe ryubawe, nyakasa, ni nyakasa. Wakozi bikomeye, tubibonye turizera. Eshaddai, Eshaddai, Ekam Kana Adona, Wachishisha Bisiraye, Ingabo Safarao, Ukorinziramu Mazi. Abanyeshuri beza cyane, nongeye kandi kubasuhuza mbifuriza amahoro aturuka ku Uwiteka. Uwiteka bagire neza abane namwe kandi ababere urumuri mu byo mukora byose. Muri aka kanya keza rero, mbere yuko twisha bugufi ngo dusenge Uwiteka, tongera kurarikira abanyeshuri beza ngo bajye bibuka gukora kuri presence, ariyo like, kugira ngo mwarimu ajye amenya neza ko abanyeshuri batasibye ishuri. Muri aka kanya rero, mbere yuko dutangira, reka twishyire mu biganza by'Uwiteka. Data wa twese uri mu ijuru, turagushimira, turaguhimbaza kuko uri uwera. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Uyu mwanya mwiza tugiye kwigira hamwe, tugiye kurebera hamwe ibyo duteguriye bitwereka neza amaherezo y'isi ukuntu agiye kumera, amaherezo y'isi ukuntu agiye kurangira. None utegure imitima yose y'abagiye gukurikira iri jambo kugira ngo ubashe kuryakira neza kandi basobanukirwe neza na gahunda zawe zose, kandi ubashe kwitegura ubwami bwawe mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Ya abanyeshuri beza rero, izina ry'Uwiteka rihabwa icyubahiro. Muri aka kanya keza, tugiye kurebera hamwe ijambo rituruka mu kanwa k'Uwiteka, ijambo ryerekeranye n'amaherezo y'isi. Umutwe w'icyigwa cy'umunsi wa none uragira uti, ubwami bwose bwo kuri iyi si bugiye kuvaho ku mpamvu yo kunanirwa kuyobora isi. Yesu agiye kwimika ingoma ye kandi bitari kera. Ubwami bwose bwo kuri iyi si bugiye kuvaho ku mpamvu yo kunanirwa kuyobora isi. Yesu agiye kwimika ingoma ye kandi bitari kera. Shuti bavandimwe, banyeshuri beza, banyarwanda, banyarwandakazi, isomo ry'urufunguzo ry'umunsi wa none turisanga mu gitabo cya Daniyeli kabiri. Ndararikira abantu bose kugira ngo dukurikire ubutumwa bw'uyu munsi, kuko ni ubutumwa butwereka neza icyo dutegereje imbere icyaricyo. Ni ubutumwa butwereka amaherezo y'igisi yacu ateye ate, ameze ate. Ijambo ry'Uwiteka ntabwo ribeshya. Ibyo ryavuze hashize igihe kirekire bizasohora. Ibyinshi byarasohoye, ibisigaye n'ibikeya kandi nabyo bigiye gusohora. Iri jambo rero turisanga muri Daniyeli kabiri. Uwiteka yagendereye umwami wa Babuloni witwaga Nebukadinezar, noneho amwereka urukurikirane rw'ubwami bwose bugomba kuba kuri iyi si kugeza ku bwami bwa nyuma, ari nabwo bugomba gutegeka isi yose. Nkabasaba abanyeshuri beza, abanyarwanda, abanyarwandakazi, kugira ngo dukurikire neza ubutumwa bw'uyu munsi wa none, kugira ngo ntidutungurwe, ahubwo tubashishe kwitegura ubwami bwo mu ijuru. Uyu mwami Nebukadinezari yari umwami w'igihugu cyitwaga Babilone. Babilone ni hariya muri ya bice bya Zayilak, hariya mu bihugu by'Abarabu hariya. Aho ngaho niho ubwo bwami bwa Babuloni bwari buri mu myaka igera muri za 625 mbere ya Yesu Kristo. Uyu mwami rero yaje kuryama arota inzozi zikomeye cyane.
uwiteka mwereka uruhererekane rw'ubwami bugiye kubaho guhera ku ngoma ye kugeza isirangiye. Uyu munsi wa none rero nibyo tugiye kurebera hamwe kugira ngo tumenye neza ibidutegereje ibyari byo. Kandi ibyo yeretswe byose byarasohoye, ubu hasigaye kimwe gusa, hasigaye ubwami bumwe gusa, nibwo tugiye kurebera hamwe umunsi wa none. Reka dutege amatwi twumve rero. Daniyeli kabiri, umwami arota inzozi abapfumu bananirwa kuzisobanura. Mu mwaka wa kabiri umwami Nebukadinezari akiri ku ngoma yarose inzozi, nuko ahagarika umutima ntiyarushya agoheka. Umwami aherako ategeka ko bahamagara abakonikoni n'abapfumu n'abashitsi n'abakarudaya ngo baze kubwira umwami ibyo yarose. Nuko baza bitabye umwami. Tega amatwi mwumve amateka akomeye cyane. Umwami arababwira ati, narose inzozi, umutima wanjye uhagarikwa no gushaka kuzimenya. Nuko abakarudaya baherako babwira umwami mu rurimi rw'urunyare maya bati, nyagasani uhoraho iteka ryose, rotorera abagaragu bawe izo nzozi tubone uko dusobanura impamvu yazo. Nuko umwami asubiza abakarudaya ati, nazibagiwe. Umwami yarose inzozi arazibagirwa, ari niyo mpamvu yahamagaje abo banyabwenge b'i Babuloni bose n'abakonikoni n'abapfumu ngo baze bazimwibutse, kuko bamubwiraga ko bareba ibihishwe. Igihe cyari kigeze rero koko ngo berekane ibihishwe, bajyaga babwira abaturage bose ngo twebwe tumenye ibihishwe. Igihe cyari kigeze ngo berekane ko bamenye ibihishwe koko. Ese barabimenye? Reka turebe niba barabimenye koko. Nuko umwami asubiza abakarudaya ati, nazibagiwe. Nuko nimutazimbwira ngo muzinsobanurire, muzatemagurwa kandi ngo zanyu zizahindurwa nk'ibyavu. Iri ni itegeko ry'umwami Nebukadinezari. Ariko nimumbwira izo nzozi, nzabagororera mbaye impano n'icyubahiro cyinshi. Nuko ngaho nimumbwira izo nzozi nuko zisobanurwa. Hano shuti bavandimwe, umwami Nebukadinezari yarose inzozi arangije arazibagirwa, kandi we ikintu yasigaranye mu bwonko bwe nuko izo nzozi zari ziteye ubwoba. Yarazirose zimutera ubwoba bwinshi, kandi abona ko atari inzozi zisanzwe, abona ko hari ubutumwa agejejweho n'usumba byose. Abyutse mu gitondo asanga inzozi yazibagiwe. Niko gukorakoranya b'abahanga bose bavugaga ngo bamenye ibihishwe, arababwira ati, nimumbwire inzozi, narose inzozi ariko nazibagiwe. Ngicyo kibazo gikomeye Nebukadinezari yagiranye n'abitwa ngo n'abakonikoni ngo n'abanyabwenge bavugaga ngo bamenya ibihishwe. Mwumve rero ukuntu bamushubije. Bamusubiza ubwa kabiri bati, umwami narotorere abagaragu be izo nzozi, natwe turazisobanura. Umwami arabasubiza ati, menye rwose ko mushaka kubyirengagiza, kuko mubonye ko nazibagiwe. Ariko nimutamenyesha izo nzozi, mwese muzategekwa itegeko rimwe, kuko mwagiye umugambi wo kuza kubeshyera imbere yanjye. Byari bikomeye cyane. Mukirengagiza ibyo mbabajije ngo uzacyana ayandi. Cyo nimumbwire izo nzozi menye ko mushobora kuzisobanura. Umwami akomeje kubabwira, nimumbwire izo nzozi, nimutazimbwira ubuzima bwanyu bwose burarangira, mwebwe n'abanyu bose. Byari bikomeye shuti bavandimwe, byari bikomeye cyane. Dukomeze mwumve igitekerezo uko kimeze. Nuko abakarudaya basubiriza imbere y'umwami icyarimwe bati, nta muntu n'umwe wo mu isi
wabasha kumenyesha umwami iryo jambo kuko nta mwami cyangwa umutware cyangwa umutegeka wigeze gusobanuza umukonikoni wese cyangwa umupfumu cyangwa umukarudaya bene iryo jambo icyo umwami aduhatiraho kiraruhije kandi nta wundi wabasha kukerekana imbere y'umwami keretse imana zitabana n'abafite imibiri murabyumva neza hano babanyabwenge bigize ibihangange abaturage bose babonaga ngo budere babantu bamenye ibihishwe baramubwira bati nta muntu uba mu bantu bafite umubiri ushobora kumenya iby'umwami ari kudusaba ntago bishoboka kereka imana itabana n'abafite uyu mubiri bamaze kuvuga aya magambo bora umwami yagize uburakari bikomeye cyane nicyo cyatumye umwami abarakarira uburakari bukabije ahera ko ategeka kurimbura abanyabwenge b'Ibabuloni bose umwami ahita ashyiraho itegeko ati abanyabwenge bose abakonikoni bose abo bapfumu bose abo twita ngo ni ibihangange mu bwenge biga muri za universite Babuloni abo bose ntagire n'umurokoka bose bapfe umwami ashyira itegeko byari birangiye urabyumva neza umwami aci giteka birarangiye amaze guca iteka ngo abanyabwenge bicwe bajya gushaka Daniyeli na bagenzi be ngo nabo bicwe ariko Daniyeli asubizanya Ariyoke umutware w'abasirikare barindaga umwami amusubizanya ubwenge no kwitonda uwo niwe wari ugiye kwica abanyabwenge b'Ibabuloni uwo mutware witwaga Ariyoke wari ushinzwe kurinda abasirikare barindaga umwami wari umutware w'abasirikare barindaga umwami abazariyoki wari Daniyeli abazariyoki ati mutware abazariyoki umutware w'umwami ati ni iki gitumye habaho itegeko rya ryikubagaho rivuye ku mwami nuko Ariyoke abisobanurira Daniyeli Daniyeli aherako asanga umwami amusaba umunsi ngo azamumenyeshe ibyo yabazaga murumva babanyabwenge bazanye ibwami bazanye abanyabwenge abo babonaga ko bazi ibintu ariko Daniyeli n'abagenzi be babandi babanyagano bari insuzugurwa bati barantandi ikintu bazi nange nuko batereriyo bajyana abandi abo bajyanye bose byarabananiye ariko ubwo amaze gushyiraho iteka ryo kwica abanyabwenge Daniyeli abaza wari ushinzwe kubica ati bigenze gute n'iri tegeko ryikubagaho ibyamusobanura uko bimeze Daniyeli ahita ajya aramubwira ati ndashaka kubonana n'umwami ibyo yifuza arabibona baramujyana abara n'umwami noneho amusaba igihe umwami arakimwemerera nuko kubera Daniyeli bagenzi be gahunda yo kwicwa ngo bakurweho yahise ihagarara kubera Daniyeli wenyine nuko Daniyeli asanga umwami amasaba umunsi ngo azamumenyeshe ibyo yabazaga reka dukomeze rero nshuti bavandimwe mwumve igitekerezo uko kimeze Imana ihishura Daniyeli inzozi z'umwami haleluya mwumve ukuntu bimeze rero nuko Daniyeli ajya mu nzu ye abibwira bagenzi be Ananiya na Mishayeli na Azariya kugira ngo bingingire Imana yo mwijuru ibyo bihishwe ngo ibagirire imbabazi batarimburanwa n'abanyabwenge bandi b'Ibabuloni nuko ibyo byahishwe bihishurirwa Daniyeli mu nzozi ya Rose nijoro haleluya maze Daniyeli ashima Imana yo mu ijuru ati izina ry'Imana rihore rihimbazwa iteka ryose kuko ubwenge n'amaboko ari byayo niyo inyuranya ibihe n'imyaka niyo yimura abami ikimika abandi igabanya bwenge ubwenge n'abazi kwitegereza ikabaha kumenya we n'abagenzi be batangira kwinginga
barasenga baratakamba batuwiteka duhishurira inzozi wahishu wagejeje ku mwami Nebukadnezari yazibagiwe ziduhishurire kugira ngo batatwica kandi nawe izina ryawe rihabwe icyubahiro nuko uwiteka yumva gusenga kwabo arazibahishurira dukomeze twumve kandi ihishura ibihishwe ihishura ibihishwe byatagerwa izi nibyo mu mwijima umucyo ubana nayo ndagushimye ndaguhimbaza we mana yabasogokuruza umpaye ubwenge n'ubushobozi usobanuriye ibyo twagusabye kuko utumenyesheje ibyo mwami ashaka nuko Danieli ajya kwa Arioke bamaze guhimbaza Uwiteka we n'abagenzi bamaze gushima Uwiteka nuko bajya Danieli ajya kwa Arioke wari wategetswe n'umwami kurimbura abanyabwenge b'i Babuloni amubwira atya ati nturimbure abanyabwenge b'i Babuloni ahubwo unshyire umwami musobanurire ibyo ashaka murabyumva neza murabyumva amahirwe yo gusenga Imana nzima umuremyi muzima Uwiteka ni igitangaza hahirwa abantu basenga Imana nzima hahirwa abantu basenga Imana yumva ikabatega amatwi ikabishimira ikabasubiza barahirwa kandi namwe mwese ndabifuriza kuba muri abo bahirwa basenga Imana nzima Imana ya Danieli Imana ya Eliya ku musozi wa Karumeli Imana ya Shadrake Meshake Abednego mu itanura rya kumuriro Imana ya Yakobo mu Egiputa iyo niyo mana mbifuriza gusenga ku manywa na nijoro reka rero mwumve ubusobanuro turakomeza igitekerezo cyiza Danieli asobanurira umwami inzozi ze. Nuko Arioke arihuta ajyana Danieli ku mwami aramubwira ati mbonye umugabo wo mu bantu b'abanyagano b'abayuda arabwira umwami inzozi ze. Umwami ahindukirira Danieli wahimbwe Beruteshazar aramubaza ati mbega urambwira inzozi neretswe n'icyo zisobanura? Danieli asubiza umwami ati ibyo bihishwe umwami yasobanuzaga nta banyabwenge babasha kubimenyesha umwami cyangwa abapfumu cyangwa abakonikoni cyangwa abacunyi ariko mu ijuru hari Imana ihishura ibihishwe kandi niyo yeretse umwami Nebukadnezar ibizaba mu bihe bizaza inzozi nibyo werekewe kugisasiro nibyo ibi barabyumva shiti bavandimwe Imana niyo yeretse umwami Nebukadnezar na Nebukadnezari ibigomba kuba ari nabyo natwe muso none tugomba kwiga tugasobanukirwa ntituwe nk'abantu batazi iyo tugana mutega amatwi mwumve rero inzozi umwami ya Rose nuko ibyawe nyagasane watekerezaga uryamye ibizaba mu gihe kizaza umwami Nebukadnezari yari aryamye ari gutekereza ejo bizagenda gute akiri muri ibyo bitekerezo rero haza gusinzira aribwo Uwiteka yamweretse nyine imusubiriza muri bya bitekerezo by'ejo hazaza ibyare byo nuko ibyawe nyagasani watekereza uryamye bizaba mu gihe kizaza ihishuri bihishwe niyo yakubwiye ibizaba kandi njyewe ubwanjye ibyo bihishwe sinabihishuriwe nuko ndi umunyabwenge kuruta umuntu wese uriho ahubwo ni ukugira ngo umwami amenyeshwe iby'inzozi ze amenye n'ibyo umutima we wibwiraga nuko nyagasani wabonye igishushanyo kinini kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane kirabagirana cyane umwami Danieli atangiye kuvuga ati wabonye igishushanyo kinini none umwami none atangira none kwibuka bya bintu uko kuyabonaga bitangira kugaruka mu bwongo bwe Danieli aramubwira ati nuko nyagasani wabonye igishushanyo kinini kandi icyo gishushanyo cyari kinini cyane kirabagirana cyane cyari kiguhagaze imbere kandi ishusho yacyo ikaba yariteye ubwoba urabyumva neza Danieli atangiye kumubwira ibyo yabonye umwami nawe ati nibyo koko nibyo byo kuvuga nibyo nange ndabyibutse
nuko icyo gishushanyo umutwe wacyo wari zabo nziza mwami Nebukadnezar yabonye kimutera ubwoba igishushanyo kidasanzwe igishushanyo kinini cyane gihagaze imbere ye umutwe wacyo umutwe w'icyo gishushanyo wari zabo gusa nziza kandi gituza cyacyo n'amaboko yacyo byari feza urumva umutwe ni zawe nziza noneho bigeze kugituza n'amaboko biba ifeza inda nibibero bigeze kunda nibibero byacyo byari miringa amaguru yacyo yari byuma marabyumva neza amaguru yari byuma bigeze kubirenge rero ibirenge byacyo byari igice cy'ibyuma n'ikibumba urabyitegereza aho ibuye ryaziye ritarimbuwe n'intoki ryikubita ku birenge by'icyo gishushanyo by'ibyuma n'ibumba rirabimenagura nuko icyuma n'ibumba n'umuringa ni feza n'izabo bihera ko bimenagurikira rimwe bihinduka nk'umurama waho bahuriye muki bitumurwa n'umuyaga ntibyagira ishyikizo maze iryo buye ryakubise igishushanyo rihinduka umusozi munini rirangiza isi yose amen nuko izi nizo nzozi warose Daniel amusaba amubwiye inzozi yarose zarizo ariko ikimwami koko arabyibutse koko asanze koko nizo nzozi yarose ariko ikindi gikurikiye niki bivuga iki bisobanura iki Daniel arakomeza rero nuko izi nizo nzozi warose kandi turasobanurira umwami ubusobanuro bwazo murabyumva abantu bishyira mu biganza by'Uwiteka Uwiteka abahishurira ibikomeye abandi batazi babwira abandi bigiye kuba abandi batigize amenyera gusabana n'Imana batibera n'abasazi ariko abiringira Uwiteka ntago azakorwa n'isoni reka dukomeze mwumve nuko wowe nyagasani uri umwami w'abami Imana yo mu ijuru yaguhaye ubwami n'ubushobozi n'imbaraga n'icyubahiro yaguhaye n'inyamaswa zo mu gasozi n'ibisiga byo mu kirere byaho abantu baba hose ibishyira mu kuboko kwawe ngo bitegeke byose urabyumva Uwiteka amuhaye ubwami nuko nyagasani wa mutwe w'izahabu ni wowe urabyumva ati wa mutwe w'izahabu wabonyura bagirana ni wowe kandi uzakurikirwa n'ubundi bwami budahwanishwe n'ubudahwanije n'ubwawe ukomera kandi hazaba ubundi bwami bwa gatatu n'ubw'imiringa butegeke isi yose ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bwa bwami ubwami bwa kane ni ubwami bwo kumaguru amaguru kuko nibwo bwashanyagwa n'ibyuma ariko ubwami bwa kane buzakomera nk'icyuma kuko ibyuma ari byo bimenagura ibintu byose bikabijanjagura kandi nk'uko ibyuma bimenagura ibintu byose niko ubwo bwami buzamenagura bukajanjagura byose murabyumva bwa bwami bushushanywa n'icyuma n'ibyuma ari nabwo twabonye ku byerekeye n'amaguru amaguru byari ibyuma turaza kureba rero kandi nk'uko wabonye ibirenge n'amano ari igice cy'ikibumba n'umubumba ry'umubumbyi n'igice cy'ibyuma niko ubwo bwami buzigabanyamo ariko muri bwo hazaba gukomera nk'ibyuma nk'uko wabonye ibyuma bivanzwemo ibumba ariko muri bwo hazaba gukomera nk'ibyuma nkuko wabonye ibyuma bivanzwemo ibumba kandi nkuko amano yari igice cy'ibyuma n'igice cy'ibumba
niko ubwo bwami buzamera ubwami bwa nyuma bwa gatanu bwaje bukurikira bwa bwami bwa kane bwami bwa gatanu bwari ubwami bwo ku birenge amano 10 kandi ubwo bwami bwo ku birenge bwari bugizwe n'ibyuma ndetse n'ibumba Hana ratubwira ati kandi nkuko wabonye ibyuma bivanzwemo ibumba niko bazivanga n'urubyaro rw'abantu ariko ntibazafatana nkuko ibyuma bitavanga n'ibumba nuko kungoma zabo bami Imana yo mwijuru izimika ubundi bwami butazari bugiteka ryose kandi ubutware bwabwo ntibuzazungurwa n'irindi shyanga ahubwo buzamenagura ubwo bwami bwose bukabutsembaho kandi buzahoraho iteka ryose amen dukomeze turangiza uko wabonye ibuye ryavuye ku musozi ritarimbuwe n'intoke rikamenagura ibyuma n'imiringa n'ibumba n'ifeza n'izahabu niko imana ikomeye yahishuriye umwami ibizaba mu bihe bizaza kandi izo nzozi n'izukuri no gusobanurwa kwazo ntiguhinyurwa nuko umwami Nebukadneza ahera ko yikubita hasi yubamye aramya Daniyeli ategeka ko bamutambira ibitambo bakamwosereza ibibavu nuko umwami abwira Daniyeli ati nukuri imana yanyu niyo mana nyamana amen no umwami w'abami kandi niyo ihishura ibihishwe amen kuko ishoboye guhishura ibyo byahishwe nuko umwami ahera ko akuza Daniyeli amugorera ingororano nyinshi cyane zikomeye amuha gutwara igihugu cyose cy'i Babuloni no kuba umutware mukuru w'abanyabwenge bose b'i Babuloni murumva ingororano umwami yahaye Daniyeli Daniyeli abaye ministre w'intebe maze Daniyeli asabira Shadrake na Meshake na Abednego ubutware bw'igihugu ubutware bw'igihugu cy'i Babuloni umwami arabubaha ariko Daniyeli we aguma ibwami muri make rero nshuti bavandimwe ngibi ibyabaye ku mwami Nebukadnezar no mukaragu w'Uwiteka no kumugaragu w'Uwiteka Daniyeli Uwiteka yeretse Nebukadnezari amaherezo y'igisi ukuntu ingoma zizakurikirana kugeza ku ngoma ya nyuma dukeneye kubimenya dukeneye kubisobanukirwa dukeneye kumenya ibihe turimo ibyare byo kugira ngo tutazatungurwa abo mu gihe cya Nowa barabwiwe ntibabishaka ariko umwuzure waraje urabatungura kuko batari biteguye ntago natwe tugomba kubimenya nkaho mu gihe cya Nowa turi kubwirwa ibigiye kuba ngo tuzatungurwe kandi twarabimenyeshejwe ntago bigomba kubaho Uwiteka rero yamwereretse uruhererekane rw'abami guhera kuri Nebukadnezari n'ubwami bwabaye uhere kuri Nebukadnezari uyu mwami Nebukadnezari ubwami bwe bwashushanyijwaga n'izahabu none igihe cyaje kugera ubwami bwa Babuloni Uwiteka yarashushanyishije izahabu muza kuvaho ukurikirwa n'ubundi bwami bw'Abamedi n'Abaperesi. Ubwami bwa Babuloni bwaratangiye mu myaka 625-26. None igihe kiza kugera busemuka n'ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi bwatangiye imyaka 550 gutyo, imyaka yaho ngaho gutyo. Igihe kiza kugera ubwami bw'Abamedi n'Abaperesi aribwo bwari bwa bundi bwari ubwo mu gituza ndetse n'amaboko bwacanuga n'ifeza buza gusimurwa n'ubwami bw'Abagiriki aribwo bwami bwashuranyaga n'imiringa bwavaga kunda bukagenda bukagera ku bibero ubu bwatangiye mu myaka ya 330 n'indi gutyo mbere ya Yesu Kristo ari naho dusanga umwami Alexandre le Grand ubwami bw'Abagiriki noneho nyuma y'ubwami bw'Abagiriki haje kuza n'ubwami bw'Abaromani ariko bwaje gutangira mu myaka igana mu myaka y'igihumbi mu myaka 1638 mbere ya Yesu Kristo gutyo uza kurangira
gukurwaho uza gusandara mu myaka igera muri magana mu myaka ya za 176 nyuma ya Yesu Kristo noneho ubwami bwa Roma hariya nibwo bwa bwami twabonye umwami yabonye ubwami bw'amaguru ubwami bwari bw'ibyuma n'ubwami bwa Romane bwaje gusandara mu myaka 176 none ubwo abasigaye bumaze gusandara noneho isi ntago yongeye gutegekwa n'ubwami bumwe ku isi yose guhera kuri Nebukadnezari isi yategekwaga n'ubwami bumwe yego empire babylonien haza empire y'abamedi n'abaperesi haza empire y'abagiriki haza empire y'abaromani abaromani bavuyeho ntago isi yongeye gutegekwa n'ubwami bumwe ku isi ingoma y'abaromani ubwo yaje kurangira mu myaka ya za 476 ya Yesu Kristo noneho kuva icyo gihe isi ntago yongeye gutegekwa n'ubwami bumwe ku isi yose ahubwo ubwami isi yabaye nk'icagagurika mu bwami butandukanye kugeza uyu munsi wa none ari nabyo byashushanyaga ari amano 10 arushanya ubwami bw'ababarbar ubwami bwabaye mu bihugu byo mu Buraya ari nabwo bwanakomeje ndetse bukagenda bunabyara za Amerika n'ahandi n'ahandi kugeza uyu munsi wa none kugeza uyu munsi wa none rero no kuvuga ngo igice kigerekwa Nebukadnezari yabonye turi kumano cya gice dusangamo ubwami bw'ibyuma ndetse n'ubwami bw'ibumba butabasha gufatana niyo mpamvu mubona uyu munsi wa none uburusiya n'abanyamerika badabasha guhura niyo mpamvu y'umunsi wa none mubona ubwami buri kuri iyi si butabasha gushyira hamwe ngo buhurize hamwe nibwo bwa bwami Nebukadnezari yabonye bugizwe n'ibyuma n'ibumba ntago bushobora gutahiriza umugozi umwe nk'uko byari bimeze ku bwami bwagiye bubanziriza ubwami bwabanjirije ubwo bwami bwo kumano ubwami 10 iki gihe turimo rero ni igihe gikomeye cyane ni igihe gishanye kuko turi ku iherezo ry'isi ni ukuvuga ngo turi ku bwami bwa nyuma noneho icyakurikiyeho ni iki rero ari nabwo bwami turiho muri iki gihe cya none noneho Nebukadnezari yabonye ibuye rituruka mu kirere ridahano n'intoki z'umwana w'umuntu ryabuye riraza rikubita yamano bya birenge maze umutwe w'izahabu igituza n'amaboko by'ifeza inda n'ibibero by'imiringa amaguru y'ibyuma na yamano byose igishushanyo cyose kirasandara kiraturika kimera nk'ivu nk'umukungugu kiratumuka maze ryabuye rihinduka umusozi rikwira isi yose ijambo ry'Imana ryatubwiye ko iri buye ryahindutse ubwami bwakwiye isi yose nyuma yaryo nta buje bwami bwongeye gukurikira iteka ryose iri buye rero nshuti bavandimwe iri buye ni Yesu Kristo iki kintu tugomba kukimenya kuko ni iribanga rikomeye abantu benshi bahishwa ndetse bakanabyigisha bakabyigisha mu bundi buryo butandukanye ni ukuvuga ngo ubu bwami bwose buriho muri misanone ubu ngubu twinjiye mu bihe by'intambara kandi nta ntambara zizahagarara kugeza Yesu Kristo agiye kwimika ingoma ye ni ukuvuga ngo Yesu Kristo ubu agiye kuza ubu bwami bwose buri ku isi bwigize akaraka ajya he bumva ngo nta wabashobora Yesu Kristo agiye kubukuraho agiye gukuraho Amerika agiye gukuraho Abashinwa agiye gukuraho Uburusiya agiye gukuraho Uburaya agiye gukuraho ubu bwami bwose bwo ku isi yose buvuga ngo nta wabushobora agiye kwimika ingoma ye ingoma itazahanguka iteka ryose abakomeye agiye kubamanura hasi aboroheje agiye kubazamura hejuru shuti bavandimwe banyeshuri beza nkunda cyane banyarwanda shyanga ryanjye ndabararikira umunsi wa none kugira ngo tutagwa mu mutego nk'uwo aho abaturage yo mu gihe cyane abaguye Nowa nta kintu atakoze mu myaka 120 Nowa nta kintu atakoze mu myaka 120 abwira abaturage mu gihe cy'ibintu bigiye kuba ati hagiye kuza isi igiye kurimbuka amazi agiye guturuka mu kirere ndaturuke hasi bitewe n'uko ibyo bintu bitigeze biba ntabwo bigeze bamwemera hari abafilozofe hari abahanga
baramuseka imyaka 120 irangiye uwiteka yongeyeho indi misi 7 imbabazi ubugingo imbabazi muri iyo misi 7 niho Nowa yinjiyemo inyamaswa zinjiramo intare zinjira mu nkuge imbogo zinjira mu nkuge abaturage babireba ariko ntago byigeze yabera isomo ahubwo abanyabwenge batangiye kuza batangira gusobanura impamvu intare zinjiyemo batangira gusobanura impamvu inzoka ziri kwinjira mu nkuge impamvu bisimba byose biri kwinjira mu nkuge batangira kuza gusobanura muri ya misi 7 y'imbabazi Nowa arinjira imisi 7 irangiye marayika araza akinguruka amaze gukinga urugi hiyongera none indi misi maze babandi bari barango bati kagasaza ibisimba byagize gute byakaririye mu nkuge ariko ubwo bakomezaga kwishimisha gukora akazi kabo kugira gute kwi bagiye kubona ibintu birahindutse umuzuru uraza imvura bategeza aho neraguye abantu bose barapfa bararanya bene wa Nowa barapfuye ese umuso none ntidushobora kuba tugiye kugwa mu kaga no mu mitego nka mu gihe cya Nowa Yesu agiye kwimika ingoma ye kuri isi kandi abatiringira bose bazakubitana n'ikibazo gikomeye nk'uko byagenze mu gihe cya Nowa ndararikira abanyeshuri beza ndararikira abanyarwanda mu mvura imirwange kugira ngo twitegure kuko inkuge yacu nimwe gusa inkuge yacu ni ukwishyira mu maboko ya Yesu Kristo nuko matana nawe tugakora ibyo ashaka tukagendera mu nzira ze tukagendera mu bushake bwe iyo niyo nkuge yacu Yesu najya kwimika ingoma ye agasanga tugihumeka ntago tuzakorwa n'isoni nkuko abapagani bagiye kugwa n'isoni Uwiteka bagere neza abajya imbere kandi abakomeze abafungura ubwenge kugira ngo tumenye ibyo Uwiteka ashaka byose mu izina rya Yesu Kristo amen reka dusenge Data mwiza turagushimira ijambo ryisukizejeho turagusabye ngo twambike imbaraga itubashisha kuba nk'uko ushaka imbaraga itubasha kwitegura ubwami bwawe abanyeshuri beza abanyarwanda ishyanga ryanjye twese tubashije kwitegura ubwami bwawe kandi abatuye isi yose bakurangamiye n'abataramenye ubutumwa bwiza mwuko wawe weraho bagezeho kugira ngo bashe guhindura ibico yabo babashe kubyaremwa bishya twitegura ubwami bwawe urakoze kubwira ijambo ryiza uduhaye wandikishije kugira ngo duhore turitekereza buri munsi kandi riduhindure ritume tuguhimbaza uko bugiye nuko bwije mu izina rya Yesu Kristo amen Nyakasa wakozi bikomeye tubibonye turizera eshada Nyakasa, nyakasa, wiyeretsa bo.
Dios.